Yesi reka twongere kwifuriza kugubwa neza amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe aho mudukurikira muherereye hose mu mpande enye z'igihugu zigiye zitandukanye. Twongeye guterwa ishema ryinshi cyane no kongera kuza kubana namwe mu makuru y'imikino agezweho hano iwacu mu Rwanda. By'umwihariko tugiye kurebera hamwe amakuru agezweho muri Murera, muri Gikundiro, uyite uko ushaka rwose, amazina meza yose abakunzi ba Murera babashaka ko yitwa ekipe yabo y'ubukombe. Witwa Retired Captain Uwayezu Jean Fidele akaba ari we president wa ekipe ya Rayon Sports, amaze igihe kinini mu matwi y'abareyo. Iri zina rwose rigarukwaho cyane, bavuga bati ntabwo turiho kugenda twemeranya n'uburyo uri kugenda wubaka ekipe ndetse n'umurongo uri kugenda uyijyanamo, ariko kuri iyi nshuro bisa n'ibyamaze kugenda bihinduka. Wavuga ngo ingoma zahinduye imirishyo cyangwa se ngo amagambo yasize ivuga ntabwo yaba abeshye cyane. Nyuma iyo gusinyisha abasore bagiye batandukanye, inkorokoro, intwaro ziremereye cyane, uyu munsi ntabwo tugiye gutinda cyane ku bakinnyi Rayon Sports yamaze kugenda isinyisha. Rayon Sports mugiye kubona umwataka wa miliyoni 50 z'amafaranga y'u Rwanda. Rayon Sports mugiye kubona nanone kandi rutahiza muri hagati ya miliyoni 30 ndetse na miliyoni 40 z'amafaranga y'u Rwanda. Mugiye kubona umukinnyi urukomeye cyane ugiye kumanuka, ugiye kugurwa miliyoni 20 z'amafaranga y'u Rwanda, ariko ahanga nkuzaniye amazina agira kuri abiri muri Murera. Ibintu biriho biragenda neza rwose. Abakunzi ba Murera mwegire hino tuganire, iyi ekipe yongeye kuyivuga mbanza kwigengesera, mbanza gutinya mu gakeya, iyi ni ekipe izabikomeye kandi ihatana. Aya ni ekipe azajya ayibona avuga ati ntabwo ari ibingibi twari twiteze ko wakora, kuko ku isoko iyi ekipe iriho kugenda imanura intwaro zigiye zitandukanye. Gusa ndakwibutsa gukanda subscribe nimba ari ubwambere dukurikiye rwose, nimba ari ubwambere ukurikiye amakuru yacu y'imikino, kandi subscribe kugira ngo dukomeze tubane neza cyane. N'abakinnyi babiri bagomba kuza muri Murera rwose bariho kugenda bavugwa kuri iyi nshuro, ndetse naje nkubwira n'inkuru nziza kuko Rayon Sports ahantu iri gutagetinga amafaranga mu buryo bwihuse cyane. Ndaza kuba mbabwira ngo bimeze bite no mu nkuru zacu ziri buze kugenda zikurikira. Ni amakuru y'imikino tugiye kurebera hamwe ku munsi wo kuwa gatatu. Hari ku munsi wo kuwa gatandatu nibwo hari ku munsi wo ku cyumweru official nibwo Rayon Sports yatangaje ko yasinyishije Fitina Omborenga ndetse na Ganijuru Shimwe Elia. Nibyo niho byatangajwe, ariko ekipe ya Rayon Sports igiye gukora izindi za transfer ziremereye cyane. Bite bya Leandre Willy Esomba Onana tujye kugura ho 5-5, bite bya Ojira Joachim makuru amuzana muri Murera, ndaje mbibavire imuzi ni muzingo. Ndaje nkubwire n'umunyezamu ugomba kuza muri ekipe ya Rayon Sports vuba ahangaha bidatinze, ariko rwose ni ifoto umwe murabona kuri za screen zanyu. Ni ifoto y'umukinnyi witwa Kortus Chota Chama. Rwose uyu Kortus Chota Chama cyangwa se Kortus Chota Chama ubu ngubu yamaze gusinyira ekipe ya Young Africans avuye muri Simba Sport Club. Iyi transfer rwose ntabwo nari kuyirenza ingohe, kuko uyu mukinnyi nawe yari mu bakinnyi rwose bari bategerejwe hano Inyarugenga, ariko ubu ngubu byanze. Uyu Kortus Chota Chama byavugwaga ko ashobora kuza muri ekipe ya APR Football Club, ariko kuri inshuro byanze. Yakoze move nziza cyane, yavuye muri rwose muri ekipe ya Simba asinyira Yanga rwose. Ubwo ni transfer isa nk'iya Omborenga wavuye muri APR ajya muri Rayon Sports. Ni inkuru tutagombaga kurenza ingohe rwose, twagombaga kubanza kuba updatinga tukaba tubabwira ngo bimeze bite. Ariko muri aya makuru yacu y'imikino rwose tugiye kwibanda kuri izi za transferi, tuzo kuba tubabwira ngo bimeze bite. Ese ni ukuye kuri kwa makuru ari kugenda atangazwa ku bakinnyi bagomba kuza muri Murera. Nyemerera dufungurane umuryango mugari w'ingingo ziremereye cyane. Amakuru yacu y'imikino tuyatangirire kuri iyi transferi yavugishije abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga rwose, bazana uwitwa Leandre Willy Esomba Onana muri Murera.
byaje kugenda bite kugira ngo Onana avugwe cyane muri Murera. Reka mbibutse ko Leandre uri Esomba Onana amazi gihe rwose atandukanye na ekipe ya Simba Sport Club. Ubu ngubu uri Esomba Onana na ekipe afite, na ekipe afite rwose, na ekipe afite. He haven't club na ekipe afite rwose. Rero aramakuru yagiye acicikana ku mbuga nkoranyambaga avuga ko Rayon Sports igiye gushaka rutahizamu wa miliyoni 50 z'amafaranga y'u Rwanda. Ariko o Verite TV twaje kumenya ko uwo rutahizamu si Leandre uri Esomba Onana uri mu iyo range ya miliyoni 50. Ariko nyuma y'andi makuru yagiye ku mbuga nkoranyambaga avuga ko cyangwa se yatangajwe aturutse indani, Rayon Sports gushaka izagura undi mukinnyi hagati ya miliyoni 30 ndetse na miliyoni 40. Aho nubese bavuga bate se Leandre uri Esomba Onana izo miliyoni 40 ntiyazirya akaza muri Murera agatereka umukono ku masezerano y'imyaka ibiri. Ibyo byavuzwe nyuma yuko rero ibingibi bivuzwe, Verite TV twicaye turiyumvira akanya gatoya turavuga ati se aho abakunzi ba Murera ntibaba bagiye kujya mu rujijo duhari? Nibwo nagize ngutya negeranye udukoresho twanjye tumfasha gukora inkuru, nicara imbere ya mikoro za Verite TV nanone ndongera ndiyumvira indi minota nka 15 nta kintu ndavuga kubw'amakuru nari maze kwakira kuri Leandre uri Esomba Onana. Imitima arebyiri ese kabakunzi ba Murera bari bamaze iminsi bararakaye ubu ngubu uko bishimye? Aho ni intangazi inkuru nkababwira ko Leandre uri Esomba Onana tayari yamaze kwinjira mu biganiro, tayari Rayon Sports yamaze kongera kumutekerezaho. Baraza kubyakira bite? Baraza kubyakira bate? Ese baraza kohereza imitima muri komenti? Ese niki bari buze kudukorera kigaragaza ko nanone bagiye kwishimira transferi? Aya makuru meza kuri Leandre uri Esomba Onana Rayon Sports noneho yaba yamutekerejeho. Twaje kumenya ko rwose uyu mukinnyi ngo ushobora kugurwa hagati ya miliyoni 30 na miliyoni 40 ngo ni Leandre uri Esomba Onana, ngo kuko uyu nawe yatekerejweho cyane muri Murera ndetse biratinda. Gusa ikintu kimwe gihari, hari amakuru yagiye acicikana avuga ati rwose Leandre uri Esomba Onana ati yahembwaga menshi ntabwo aza gufata igihumbi cyo muri Murera. Abandi bakavuga bati Leandre uri Esomba Onana atamaze gusaza, atamaze kuvamo rwose, ntabwo akiri Onana wa wundi tuzi wa mbere wa kera. Ariko nanjye mu mboni zanjye nka Verite TV nkavuga nti yarari gukina muri champion ikomeye hari mu gihugu cya Tanzania, yarari muri ekipe ikomeye ifite abakinnyi bakomeye cyane nk'uyu Kurtus Chama wavuye muri Simba Sport Club ajya muri Yanga yarakomeye, ndetse n'abandi bakinnyi benshi bagiye batandukanye bo muri Simba Sport Club wenda ntari buze kurondora kugeramo uribura nyine. Ariko reka turebe muri champion hano mu Rwanda, turebe n'abakinnyi muri rifite muri ba rutahizamu. Rayon Sports ntana ubu ngubu nta rutahizamu uwavuga ngo wakubakirwaho bafite. Onana aramutsaje, aramutse yumvikanye na Murera, dusapoze ko ya ko bamuhereza miliyoni 40 cyangwa se miliyoni 30 n'eshanu z'amafaranga y'u Rwanda, agafatanya n'undi rutahizamu ukomeye cyane ugomba kugurwa miliyoni 50 z'amafaranga y'u Rwanda. Ubundi si na miliyoni 50 gusa, ni ibihumbi 50 by'amadolari bingana na miliyoni 62 z'amafaranga y'u Rwanda zirengaho gatoya. Ubwo zaba ari umukinnyi wa miliyoni 62 z'amafaranga y'u Rwanda, ibihumbi 50 by'idolari. Iyi Rayon Sports izabiryana kuko muramuzi Leandre uri Esomba Onana igihe yaba ari ku ruhande rumwe, kuko uwo bazazana agomba kuzaba ari kuri point. Izina turiho kugenda turishaka,
bizaba ari cyane rero riyanduriro somba ona na nyuma yuko Rayon Sports ibonye amafaranga yatangiye gutekerezwaho ndetse rwose uyu musore biravugwa ko mu gihe atagorana Rayon Sports iri capable iri tayari yo kuba yamusinyisha nawe akiyongera mu mubare w'intwaro ziremereye cyane Rayon Sports igomba kumanura. Rayon Sports sigaje kumanura abakinnyi batatu bakomeye isoko ryo mu Rwanda isani yarirangije uretse umunyezamu witwa Andikuriyo Pasiye ukinira Amagaju niwe bivugwa ko agomba kuza muri Mure ndetse bagashaka undi muzamu w'umunyarwanda uza gukompetana Kadimu Ndiaye ariko uwo muzamu azaba ari mwiza cyane kurenza Andikuriyo Pasiye yubushye bimeze muri Mure ubundi isoko ryo mu Rwanda ikari kurozinga igahita ijya ku isoko ryo hanze ikazana abakinnyi batatu barutahizamu babiri ndetse n'undi mukina mu kibuga hagati cyangwa se ukina muri defense kuko muri defense hari Fitinao Murenga hari Mitima Isaac hari Ganijuru Ishimwe Elia hari Nsabimana Aimable uyu nguyu rwose nawe agomba kongererwa amasezerano vuba ngaha kuko we n'ibiganiro mu minsi yasize byari bisa n'ibyarangiye yuko byongeye gusa nk'ibisubira rudubi ariko muri Murera mugiye kubona icyo amaso yanyu atigeze abona. Ndatekereza ibyo ari yandere kuri isomba wonamna tubabwiye ko rwose tumaze kubibaherezaho umucyo mu gihe ibiganiro byagenda neza Riyandere wiri isomba bonana araza kuba ari muri Murera he will play another season in the Rayon Sports. Riyandere wiri isomba bonana ashobora gukina indi season muri Murera cyangwa si season ya 2024 2025 araza kuyitera rwose nta gihindutse. Benshi uravuga ati miliyoni 35 ni nyinshi ntabwo yapfa kuzirengesha nubwo nakomeza gutambika mu dukorose tuvuga ati ngende cyafitana ama equipe yo hanze ro kugenda nshaka ati yo mu barabu so ni ngurutyo nafite na Omurenga yabigenje kugira ngo ibiciro bizamuke kuri Rayon Sports. Fite na Omurenga yari yumvikanye na Rayon Sports miliyoni 20 ariko uribaza ngo ni ngute Rayon Sports yisanze ahantu yo kumugura miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda. Yagiraga ngo cyakavugana na police akongera akaza akavugana na Rayon ati dore police ikumpereza miliyoni 25. Rayon Sports nayiti nimba koko uri capable yo kudusinyira fata 30 miliyo utere ku mukono ku masezerano umushahara ni 1 miliyo ubundi tire ku mukono ku masezerano kabisa. Rayon Sports yari yamaze no kumureza umwanzuro umubwira ati rwose ibi ngibi nimba byanze ntacyo komeza ariko uwezo Jean Vidal akaba yari ku gitutu cyo kuvuga ati se nabuze muhajiri mu buryo bw'amahere none nafite na Omurenga mu bure ni ngurutse yaje gutire ku mukono ku masezerano rero na Riyandere wiri isomba onana ubu ngubu Rayon Sports nta gitutu iriho nta gitutu iriho rwose ngiraza kubigendesha gake ku buryo bwose bushoboka nyine yanjye kuba yashyirwaho icyo gitutu na Riyandere wiri isomba onana nawe ndayibwira ati ndacyafite ama equipe bazambwira ngo turaguha ibi nubifata yes uze usinye ni ngurutyo rwose Riyandere wiri isomba onana nta gihindutse araza kuba ari muri Murera kuko yatekerejweho ndetse bivugwa ko ari na zimwe mu ntumwa za Rayon Sports zamaze kugenda zimugira ho kabisa baganira mu zindi nkuru zacu ziri buze kugenda zikurikira turaza kuba tubabwiraho ibiganiro bigeze ndetse n'icyavuyemo. Reka rero twerekeze kuri Ogiera Joachim uyu nawe n'undi mukinnyi uri kuvugwa muri Murera nyuma yuko byavuzwe ko yaba yarasinye pre-season muri Police Football Club ariko uyu musore akaba adashaka kuba yayinjiramo ndetse akaba yarasabye ko yabasubiza ibyo bari baramuhaye kugira asinye pre-season kuko amaze amezi atandatu Ogiera asinye pre-season
muri Police Football Club. Rero uyu musore ngo ntiyifuza nakana gato gukina muri Police Football Club, dore kiri gutuma atifuza gukina muri Police Football Club. Amaze kumenya neza, amaze gusobanukirwa urwego rw'abakinnyi Police Football Club yaguze, yasanze ari hahana azakurira ku gitutu, ari hahanda ashobora kuzakubita imikino cyangwa se jurune nk'eshanu atajya mu kibuga. Aravuga ati rero ahantu nshobora kuhabera flop. Aravuga ati rero Police Football Club, reka mbasubize amafaranga mwampaye imbere yuko sinya pre-season, nikomereze njye gushaka andi ma equipe. Ibyo bivaho abahereza impamvu ivuga ko afite ama equipe mu Barabu. Ariko amakuru hari yuko uyu mukinyi yamaze kugira ngurya yandikira bamwe mu bantu ba hafi ba Rayon Sports ababaza ati se nta kuntu mwambonera umwanya muri Murera nkaza ngaca impaka. Rero Ojira nawe ari haravugwa muri Murera mu gihe iby'iyo pre-season yasinye muri Police yabisoza atayerekejemo, nawe amarembo aramugarura muri Murera. Ni ngushye bimeze muri Murera rwose. Ojira, Onana, Reander, Esomba Wiri, abo nibo bakinnyi rwose muri iyi minsi bari baravugwa muri Murera. Gusa nanone nyuma yo kubapudetinga ibi ngibi, hari iminsi mugomba kuzajya kuba mwe, hari iminsi mugomba kuzajya muba mwiteguye kwakira umukinnyi muri Murera. Muri weekend muba mugomba kwitegura kwakira umukinnyi bigendanye na situasi ihari ku munsi wo kuwa kane ndetse no ku munsi wo kuwa kabiri. I think iyo minsi Rayon Sports ishobora kuzagira kuri miriro, igitari kwimiriro ni kuwa kabiri, ni kuwa kane, igitari kwimiriro kuwa kane ni muri weekend. Ubwo icyo mwembi kirangira itari kwimiriro ni ugutegereza next week. Kaza kubureba indi miriro Rayon Sports ibuze kugenda irekura, kuko burya muri Rayon Sports ngo sisigaje kugura abakinnyi benshi, ni abakinnyi batanu, abanyamahanga batatu n'abanyezabu babiri b'abanyarwanda, abakinnyi batanu. Urumva izagenda irekura umwe ku wundi. Murabizi ifite abakinnyi benshi basoje amasezerano, nabo riragendere kuri umwe ku wundi, umunsi ku wundi uyongera amasezerano imutangaza. Rero wakwibaza ngo Rayon Sports gukuraho amafaranga, yamaze guhabwa amafaranga n'uruganda rwa Skol yo kwiyubaka rwose, aho biri kugenda bivugwa ko rwose ekipe ya Rayon Sports hari ahandi hantu henshi iri gutagetinga amafaranga. Mu kanya ndaje mbabwire ibya Rayon Day uko bimeze. Rayon Day igomba kuza mu kwezi kwa munane, ndaje kuba mbapudetinga mbabwira mu bimeze bite. So mukomeze mugire ibihe byiza, turabashimiye cyane.